Uwiteka Imana ihabwa icyubahiro kubw'uyu munsi wa none Imana yaturemeye. Nkuko bisanzwe ni Pastor Sylvester Nyuma na Evangelist Gorethe Muhongerwa, twongeye kuza kugira ngo tubasangize ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turaribona muri Abaroma gice cya 12 uhereye ku murongo wa mbere. Turahabona amagambo meza, haravuga ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kwikorera kwanyu gukwiriye. Kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Amen. Hano rero ijambo ry'Imana riratwereka yuko dukwiriye gutanga imibiri yacu nk'ibitambo, ariko bifite ibi bintu bikurikira. Icya mbere ngo bizima. Kera mu isezerano rya kera batambaga ibitambo by'intama n'amasekurume y'intama, ariko igitambo cyatambwaga cyagombaga kuba cyujuje ibyangombwa. Icya mbere nta nenge cyabaga gifite, nta nkovu, nta gutamba intama ipfuye ijisho, oya, yabaga ari intama yarobanuwe kandi idafite inenge, idacumbagira. Rero ishaka ko natwe dutamba imibiri yacu idafite inenge. Ariko handi akavuga ngo ibitambo bizima kandi ngo byera. Cyambere bizima ariko byera kandi bishimwa n'Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Ariko kwikorera kwanyu gukwiriye. Handi umurongo wa kabiri niwo nshaka kwibandaho cyane, ngo kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, ngo kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka. Amen. Imana rero hano irimo kutubwira ngo ntitukishushanye n'ab'iki gihe. Uyu munsi wa none aho ibintu bigenda bipfira, uko ibintu bigenda bihinduka, uko ikinyejana kigenda gihinduka, abantu bashaka kugira ngo bahinduke nk'uruvu, bahinduke nka chameleon. Uruvu iyo rugeze ahantu hari umukara ruhinduka umukara, rwagera ahantu hari umweru rugahinduka umweru. Ariko Imana ntabwo ishaka kugira ngo duhindurwe n'ibihe, ahubwo Imana ishaka kugira ngo twebwe duhindure ibihe, duhindure ahantu tugeze. Nitugera ahantu habi tuhahindura ahantu heza, duhinduke umucyo, duhinduke umunyu w'isi, nk'uko muri Matayo 5:13 havuga. Ntabwo dukwiriye guhindurwa n'ibihe, ahubwo dukwiriye guhindura ibihe, ngo ntitukishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo dukwiriye kuguma kuri rwa rufatiro rw'agakiza, dukwiriye kuguma kuri rwa rufatiro rw'imyizerere ihesha Imana icyubahiro. Noneho bya bihe birimo kugenda bihinduka bigenda biba bibi, bigasanga tumeze nka ya nzu yari yubatse ku rutare, ngo imivu yarakubitaga imiyaga igahuha, ngo ya nzu igahuma ihagaze, ngo kuko yari yubatswe ku rutare. Amen. Agakiza kacu kagomba guhora gashikamye kadahinduka, kuko tuba twubatse kuri Yesu Kristo. Ariko ngo ya nzu yari yubatswe ku musenyi, ngo imivu yaraje kubitaho n'imiyaga ihuhaho, ngo ya nzu iratemba. Abantu rero bahindurwa n'ibihe bameze nk'aba ngaba. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ntimukishushanye n'ab'iki gihe. Kwishushanya n'ab'iki gihe ni ukugendera mu kigare. Ni ukuvuga ngo niba uyu munsi wari ukijijwe, hakaza ibindi bigezweho ariko birimo guhinyuza akagakiza kawe, ukavuga utashwi da, kugira ngo nzabone aka kazi nkagumeho imyaka myinshi, reka nifatanye n'aba, mvuge nk'uko bavuga, nitware nk'uko bitwara, nsebanye nk'uko basebanya, nibe nk'uko biba. Oya, ijambo ry'Imana riratubwira ngo ntitukishushanye n'ab'iki gihe. Urabivugaho iki?
Imana iguha umugisha pastor. Ijambo ry'Imana ryatangiye ritubwira ngo nuko dutanga imibiri yacu ibe ibitambo bizima, ngo ibe ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwacu ukwiriye. Umuntu ukorera Imana wese akwiye kugaragara ko ari igitambo kizima. Ugomba gukorera Imana ufite umubiri muzima, umubiri uhesha Imana icyubahiro, udakoresha umubiri wawe iby'urukozasoni, udakoresha umubiri wawe ibidahesha Imana icyubahiro. Iyo mvuga udakoresha umubiri wawe, iyo wishoye mu busambanyi, urya wa mubiri wawe uba wawukoresheje ibidakwiye, urimo gutukisha izina ry'Uwiteka Imana. Imana ishaka ko tuyikorera turi abantu bameze nk'ibitambo bizima byera, tutariho inenge, imbuto zacu zigaragaza Imana, imbuto zacu zigaragaza Kristo twizeye, ibikorwa dukora bigaragaza ko dukiranuka. Kandi wa murongo wa 2 watubwiye ngo kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ngo ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Bana yacu nishimwe, urasabwa guhinduka rwose mu mico no mu myifatire. Niba uvuga ko wamenye Imana, hinduka mu ngeso zawe. Niba wagiraga ingeso mbi, uzireke ugire ingeso nziza. Niba wakoraga ibyaha, ureke ibyaha, utunganira Imana, kuko n'Imana ni yera. Turasabwa gukorera Imana dukiranuka, turasabwa kwitwa abana b'Imana, koko imbuto twera zigaragaza ko twahindutse. Twarahindutse mu ngeso zacu, dukora ibikorwa byiza bihesha Imana icyubahiro, tutiyandarika, tutifatanya n'abakora imirimo y'umwijima, bakigendera mu byaha. Nk'uko umushumba yabivuze, niba ab'isi biyambitse ubusa, ngo nawe wiyambike ubusa, ngo ni ibigezweho. Hari ibigezweho muri iyi si ariko bidakwiye abana b'Imana. Twebwe rero ntabwo tugomba kwifatanya n'ab'iki gihe, tugomba kuba abantu bahindutse rwose. Ibyo dukora byose, imyitwarire yacu ikabihesha Imana icyubahiro, imivugire yawe ikabirahesha Imana icyubahiro, imyambarire yawe uwukurebye koko akabona uri umuntu wiyubashye kandi wubahishije n'Imana. Amagambo uvuga akaba ari amagambo mazima, amagambo yubaka, amagambo ahesha abandi umugisha, atari amagambo yo gusebanya, atari amagambo y'urukozasoni, ahubwo ari amagambo ahesha Imana icyubahiro. Ibyo nibyo Imana idushakaho. Imana irashaka ko tugaragara ko twahindutse koko, ingeso zacu zikatugaragaza, ibikorwa dukora bikatuvuganira. Ukubonye akavuga ati uriya muntu yarahindutse, ni umuntu mwiza, uriya muntu arakiranuka. Aho utuye mu baturanyi bawe bakaba baraguhamiriza, ingeso zawe zikagaragarira abo mukorana mu kazi bakaguhamiriza. Niba mu kazi hari abakora amanyanga, hari abiba, wowe ukaba uri umuntu urwanye ibyo bikorwa, ukaba uri umuntu wirinda izo ngeso z'ubujuru, ukirinda kwiba, ukirinda amanyanga, ukabagaragariza ko ibyo ari icyaha. Umucyo ukurimo ukabamurikira, bajya no gukora cya kibi muri kumwe bagatinya, bakavuga bati kanaka ibi bintu arabyanga, uyu ni umurokore, ntabwo nakora amanyanga andeba, ntabwo nakora amanyanga. Nibura ukaba wamubereye umucyo, ukaba wamubereye urugero rwiza. Icyo ni Imana idushakaho rero. Irashaka ko tuba bahindutse rwose, kugira ngo tubashe no guhindura abandi. Ntabwo wahindura abandi nawe ubwawe utarahinduka. Ugomba rero kuba umuntu uzana impinduka nziza muri iyi si. Imana yagushyize muri iyi si kugira ngo ugaragaze umucyo wayo. Imana yagushyize muri iyi si kugira ngo were imbuto nziza, abandi bazigusoromeho, bakwigireho, bakwigane. Imana idufashe. Imana iguha umugisha evangelist. Hepfo akavuga ngo ahubwo muhinduke rwose, mugire imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Kumenya iby'Imana ishaka bisaba ngo tube twahindutse ibyaremwe bishya.
ngo abari muri Kristo Yesu baba barahindutse ibyaremwe bishya, ngo bya kera biba byahindutse. Ni ukuvuga ngo iyo yageze kuri urwo rwego wo kugira imitekerereze mishya, kuba clean mu bitekerezo, ukaba icyaremwe gishya mu bitekerezo, ugatekereza nk'Imana, ukavuga nk'uko Imana yifuza kuvuga, ubwo nibwo umenya ubushake bw'Imana, ukamenya ibyo Imana ishaka. Ibyo Imana ishaka rero ni cya gihe ukora wahindutse ukuboko kw'Imana. Imana yakwifuza gufasha umuntu ikakugira igikoresho ugafasha abantu. Imana ashaka kuvugana n'abantu igakoresha akanwa kawe ukavugana n'abantu ibi byururutse imitima. Imana yakwifuza yuko habeho impinduka mu gace runaka igakoresha wowe kugira ngo ube igikoresho cyo kugira ngo uzane impinduramatwara ihesha Imana icyubahiro. Reka rero tumusabe asengere abantu anadusoreza. Arakoze pastor. Telefone yanjye ni 0782 ize nk'uko yazibabwiye ni 0782 Imana ibaha umugisha mwumva ubutumwa bwiza, kandi muharanira kugira ngo muhinduke rwose, kugira ngo mubashe no guhindura abandi, kandi mugire ishyaka ryo kuzana impumuro nziza aho muri, kuzana impinduka nziza aho muri society murimo, mube abantu bagaragaza imbuto nziza nk'uko Imana ibishaka. Reka dusenge. Uwiteka Mana yacu, ndagushimye nyagora ku ngoma ko tubashishije kuvuga ijambo ryawe. Sengeye buri muntu wese wumva ubu butumwa n'uzabwumva wese, kugira ngo ubu butumwa uzane impinduka nziza ku buzima bwe, aho umuntu uhinduka ahindukire kugira ngo ahindure abandi, kandi aharanire kugira ngo akore ibishimwa n'Uwiteka Imana, kuko Imana ari byo idushakaho. Ndagusabye rero Mana kugira ngo data twebwe n'abumva ubu butumwa twese duhindurwe n'iri jambo, duharanire kuba bushaka ko tubabo, mu izina rya Yesu, amen. Amen. Shalom. Imana ibane namwe.